buri munsi twitabira ikiriyo ariko niba hari ishuri ryiza rya kabiri twigisha gusubira mu bumuntu nibiriyo twitabira iyo bashingwe nyakwigendera yaba umukene yaba umukire hari ibintu bitatu twakabaye twiga icyambere kugaragaza yuko iby'isi byose ari ubusa icyakabiri kubona yuko umuntu akwiriye kubaho mu buzima urumva bw'umuntu yakabaye abaho apana kwigira kamana icya gatatu niki abantu bazakwibukiraho bazakwibukira yuko wari umuntu ukaze cyane watukanaga wakubitaga ingumi wakubitaga ibiboko bazakwibukira yuko wari kasha buri kimwe cyose wumva gushaka gusahunda warigize nk'isiha n'ibidakene ubyiba bazakwibukira kuki ubundi buri muntu wari we wese yakabaye haranira kuzagira icyo abantu bamwibukira amaze gupfa kuko reka nkubwira ijambo rimwe nuko tujya twirengagiza ariko uko umuntu agiye kukiriyo uko umuntu agiye kwirimbi yakabaye ahigira isomo rya kabiri rihindura ubuzima bwe mu kongera gutegura inzira y'ubuzima no gutekereza kuri ibyo bintu Angeli Bell hari ibintu bimwe abantu naje gusanga turi abantu twebwe abantu ba mbere bibagirwa vuba ukabona umuntu arakubwira ngewe nakwica yes kuko nubundi uzapfa wenda waba ari wo mugambi w'Imana w'uburyo uzanyuramo ntekereza yuko twakabaye twigira ku misi y'abagenzi bacu tuba tuvuye guherekeza ahantu hatandukanye kuko hari uzabona abantu benshi bababaye bati rwose uyu muntu yari inyangamugayo sibyo hari uzabona buri muntu wese avuga ati tumushyingwe kuko nta kundi twabigenza hari na uzumva baserebura nk'igisambo cyapfuye kigasiga n'imiguru y'inkweto cyari cyayibye ugasanga n'abaturage baravuga bati ariko twari twarakibwiye ko kireka ibintu by'ubujura none kibiguyemo hari niwe uzagenda bakavuga bati rwose abantu bakarira bati umuntu yari umugabo bagasigaho na fondasiyo zimwibuka sibyo njya numva yitwa Nzambaza Maria Venerandira cyabaho fondasiyo Nzambaza Maria Venerandira aha abo ngo baramwibuka ubu abantu bashobora kwibuka muzaye gisimba ko hari ibyo yakoze regasa y'amateka yazamwibuka cyane abantu bazamwibuka ariko uzambwire niba hari wigeze wumva ubu nk'iki gisambo cyapfiriye muri aksiyo kikapfira mu byaha tubivuga umwuzukuru wa shitani barashe mu kwahagahita acurika ihembe ubu abantu hari fondasiyo yazaho ngo abuzukuru ba shitani ubimbwire ukavuga ngo fondasiyo ngo abuzukuru ba shitani ninde wayishyiraho rero inkuru mugiye kumva namwe ndimo ndabategura buri muntu wese agira ikintu avanamo ukabona umugabo n'umugore bageze ahantu bicana hejuru y'ibyondo mon frère ibyondo inzu batazagushyinguramo turumvikana ugasanga ibintu abantu bose ugasanga ibya dunia byatuzotoye amaso ugasanga umuntu imitsi yarareze ubutama bwarumye ashuku yashukamye kwicana byo ariko reka tutekereze bisigaye ari ibintu bisanzwe kugeza n'ahantu seriously naha bisigaye bisanzwe abantu twagerageze ngenda basaba simba sabye kujya noneho mu rusengero mbasabye mujye kukiriyo mujye ahantu bagiye gushyingura mwumve ya magambo bavuga ya nyuma mwumva amagambo abakozi b'Imana basoma reka kunseka ndashaka mbwira abantu please ngenda mbasabye ibintu bibiri jya gushyingura ubabaye ariko ndagusabye ufungure umutima witekerezeho ubu uyu munsi wano ngiye gukoresha ikiriyo nk'uburyo bushya bwo kuvuga mu butumwa bwa nyabwo kandi bugaragara ukareba nyakwigendera baramushyira mu kantu katarengeje metero zingahe yari afite etaje zuzuye azisize atazi n'uzazisigaramo burya hari umurimbyi wavuga ati kunda umugore wawe nk'aho urumva kunda umugore wawe nk'aho ejo nk'aho ntawe utigeze nta kindi gihe cyiza nk'icyo ngicyo kubera iki cyangwa ukunda umugabo wawe muri ubwo buryo kuko nugenda ntabwo uzamusigarana z'icyo kintu ubicyumva neza ni ukuvuga rero umuntu yakabaye abaho mu buzima bwiza dukoresheje ngira ngo bavuge ubutumwa ndabasabye metodoloji y'ikiriyo tuzajya tuyikoresha mu kubwiriza cyane niba ngombwa mufate iminota nk'icumi mubwire abantu urupfu ko ari rwiza rwigisha abantu twakabaye turwigiraho abantu bahinduke we mutabaruka bazakwibukira iki amagambo wavugaga meza n'urugero cyangwa se ibikorwa bibi byawe ariko nta ijuru riruta irindi ryose riruta kubaho neza muri iyi nzira niri shyiramo iyo nkuru ubanze nkubwire kuri ibyo bibiri uri kuvuga urashaka iki abantu benshi si bajya gukora iki gukiriyo baba bagiye muri twaraburanye abandi yes babigize business n'abantu bari aho ngaho bari kukubeshya ngo bari kumwe nawe bari gukora iki bibereye muri twaraburanye buretse gato
nje ndashaka babanze badushyira nayo mashusho urebe aho umuntu abyaza unda abantu umunani kugeza no munsi warona akamubwira ko harya ngo nagake harya uraze kumvamo ibintu rumirwa tugende Bimenye Imana Vianney n'uzamurera Griselia n'umugore n'umugabo batuye mu mudugudu wa Kabuga mu kagari ka Sibagire mu murenge wa Kigabiro mu karere ka Rwamagana nyuma y'imyaka irenga 20 babana kuri ubu yuganije umwe umwunda adahari no kuburi wese abavuga ko azimugenze mu buzima busanzwe uzamurera Griselia ambwira ko yibeshye ntagikwiranye nawe ndimpyese mu myaka 22 tumaranye tukaba dufitanye abantu 8 amfungishijemo inshuro 3 nabuze uko ramuvuga n'umupapa ugoye uhora ni ntambara yiye ntambara ze nge ntagora muri ko muvuga nabuze impamvu mbura nuko muvuga ukuna te byana nancubiye hari mu bantu njya mbona mwisi mbona nta muntu tenkawe umuryango wa Vianney na Griselle yabanye mu rukundo ntagato kugeza ubwo bishimangiye nuko bombi kubwumvikane babyaye umwana kuwundi ntakaruhuko bihaye kugeza bagejeje abantu 8 nkuko bamwe mu baturanye babo babigarukaho ngo bari babanye neza yaguraga nk'ishirikani y'ubuto agagura umufuka w'ifarini akagura umufuka w'umuceri ku buryo bategaga n'amandazi ubishimye nta kibazo nyuma gato nta gihe kinini abamaze aha ngo abaturanyi batangiye kujya bumva intonganya za hato na hatane n'ibiturutse ko Vianney yashakaga guhana abana babashyiraho igitsure ariko nyina rero Griselle akabashyigikira mu buza kubacyaha kugeza ubwo babiri mu bakobwa babyariye mu rugo gukimbirana cyaturutse kubana nabonye kubana niho bakimbiranye abahana cyane cyane aba bakobwa nibo batamwumvaga neza bashaka gukora ibintu nimba ari uburaye nimba ari bice ariko bagendaga mu buryo bitazwi bigeza n'igihe tubona umugore atwaye abana bagiye gukondesha iryo kamanga aya makimbirane ngo nyuma y'igihe gito yaje kurenga kugarukira kubana gusa kuko Vianney n'umugore we baje kugeraho batangira kwitana ba mwana buri wese ashinja mugenzi we kumuca inyuma gusa Vianney akavuga ko nta kindi umugore yamuzizaga kuko yakunze kubimubwira kenshi ko ari uko atazi kubaka urugo nk'uko yabibonye ahandi iby'umugabo ashinzwe inshingano umugabo ashinzwe mu rugo nziko mbishoboye nziko nzubahiriza ariko bishoboka kuba hari zo mu buririzana ni kuko niyo mpamvu anyita ikigoryi akanyita imbwa kuva tubanye ngiye abamaze kumparika akagenda bakamara na mezi make ni benshi gasanze yarashatse turi kayonza yansize yajya gushakira umugore gahanga ibi kandi ngo byaje gushimangirwa no kwamwe mu baturanyi bavugaga ko biyumviye amakuru avuga ko umwana w'umuhererezi wo muri uyu muryango ngo atari uwaho kuko mu nshuro nyinshi uyu mugore yahukanye ngo yabaga afite abamugira inama mbizo kudashaka icyatuma amakimbirane ari mu rugo rwarangira akavuga ko ari akana gato karimo kataraka yabimenya amakuru ngo kari umupolisi ushobora kuba ari waramujyanye abana bavuga ko ari umupapa atababyaye mbere gato yuko Vianney ava mu rugo rw'i Rwamagana ngo mu mayeri menshi umugore bashakanye rwe Griselle yamufatiranye no kuba atarize maze bajyana kwa notera sinyira ko inzu wabagamo i Rwamagana yihaye umuhungu wabo namwandikwaho nyamara yarazi ko yimuragije kuko n'ubundi atari kubimuha wenyine kandi afite abandi bana bavukana ibi byose ngo ari ukugira ngo Vianney atazayibara mu mitungo afite nubwo umugore wa Vianney avuga ko yayitangiye ku bushake bwe ahamagara umwana yari agiye ku ishuri aho gisovu amutegera moto turahahurira aho ngo ko mu papa damuru arangije hamwandikishaho tujya kwa noteri turagenda ubutaka umushyiraho ntabwo nari gufata abantu 8 ngo mfate inzu nyihe umwana umwe kandi ifite abantu 8 Vianney nyuma yo kubona ubuzima bumuyobeye mu rugo rw'i Rwamagana nta jambo kihagira ngo yahisemo guhunga abana n'umugore asigagurishije ku isambu bari bafite i Rwamagana aza gushaka ubuzima i Kigali aho umugore yumviye ko yongeye kuzanzamuka ngo naho yari amusanze aza kumusaba imbabazi ngo wongere wubake umuryango anamuterera iva mwambika impeta atazi ko agamije kumwambura n'ibyo naho yahakoriye ibi ariko Griselle ntabyemera avuga ko ari Vianney ubwo yamwihamagariye akanamwambika impeta ahubwo yaraguze izo mpeta ebyiri imwe arayinyambika abantu bararebaga hari ku manywa y'ihangu iyindi arayimpereza ndayimwambika ariko jye sinari nzi ko ari uburyarya bumwihishemo mu buryo bwo gushaka imitungo yanjye nari nzi ko asabye imbabazi noneho tumaze guhura arambwira ati rero Imana yambwiye ko nitwongera guhura nzakwambika impeta anyambika impeta nawe abanje kuyinyambika arambeshera ntabwo namutumyeho nari kumutumaho avuga ko ndi umwicanyi se nari kumutumaho akaza ngo mukunoza umugambi wo kumukenesha Vianney avuga ko umugore we yatangiye kumuhimbira ibibanza yagurishije kandi atarigeze abitungaho hari umugore uziranye n'uyu mugore we witwa Mina bigeze kugura ikibanza mbere na Vianney uyu yongeye kugaruka avuga ko Vianney amugurishije ikindi kibanza cya miliyoni 20 kandi Vianney atazi ubwo bugure kuko ngo n'icyo kibanza atakizi byose bigashingira ko uyu Vianney atazi gusoma no kwandika ngo nibyo ikibanza mukanga icyangombwa mukagari kitanyanditseho ngo umugore wanjye yansinyiye ngo nkigurisha umugore w'umukire ngo miliyoni 20 nkibaza muri uru Rwanda ubugure bw'abantu babiri bujya bubaho butagira noteri butagira umutangabuhamya Hamina ni umudamu waduhaye miliyoni 18 amugurishije ikibanza kiri gacuriro amubwira ko ari cya yakiguze
ariko nyiracyaza kugaragara nyine bigaragara ko atashyiguze ko kibanza ntago cyari cyacu ashingiye ko yimwe uburenganzira ku mitungo yose yabi y'ikigari n'irwamagana kugeza ubwo no mu nzu y'umuhungu yamugeneye akanya gato ko kuryamamo muri salon uyu n'ubundi bigeze kumwandagaza mwita ikiswe se mu nteko y'abaturage arimo meya w'akarere ka Rwamagana nk'uko bigarukaho n'abaturage mu gihe ategereje ko urubanza rubatandukanye rusomwa Viana arasaba inzego zabize umutekano n'izibanze kumurenganura kuko umugore wadasiba kumufungisha bya hato na hato ibintu ashingira yanatinya ko ashobora kuzasiga ubuzima kuko ngo nta naho kubagira ibibazo byabaga umugore ajyaga kurega ku kagari bagahita bafunga umugabo umuhungu we witwa Eme yaramubwiye ati ngo uyu mureba mu nteko hagati muri rusange ati uyu mureba umugabo ikiswe data uyu Eme yaramubwiye ati hari undi se wundi uzabona ati tukase gute witwaje iki mfite alimentation nafunguye igasura ubu sinemerewe kuyikandagiramo mfite inzu naguze igasura ubu sinemerewe kuyikandagiramo mfite urugo rwanjye rwamagana inzu niyubakiye ubu umuhungu wanjye ni umuburenganzira bwo kuncumbikira cyangwa kansohora TV na Radio One mu gushaka kumenya ko inzego z'ibanze zizi iby'iki kibazo mu butumwa bugufi meya w'akarere ka Rwamagana bwana mbonye umuvunyira Jab yemereye ibitangazamakuru ko iki kibazo bakizi aho yavuze ko bari basize bategetse ko babagabanya inzu mu bice bibiri mu gihe bategereje ibizava mu rubanza rwa divorce gusa ni ubuyobozi buvuga ko buzi iby'iki kibazo kandi bukaba bwaragihaye umurongo ari wo gutuza bombi bagategereza ibizava mu nkiko ariko mu gihe bagitegereje iyo myanzuro hakaba harimo ibindi bisa nko guhimba no gushaka ibindi byaha bishobora no guteza ibindi bibazo bitari byitezwe ntawabura kuvuga ko inzego zibishinzwe ziteganya ubushishozi by'uru rugo rwifuza gutandukanya ngo banihutishe urubanza rwabo imyanzuro y'inkiko ishobora kuzaza umwe muri abatakiri mu buzima Fundi Amri Radio One urakoze cyane Fundi Amri Satani ni umugome icyo navuga rero reka ngire inama cyane cyane umuhungu w'uriya mugabo wa muhungu sinzi niba warigeze kumva umugani singiye kuca muri iki gitondo burya abanyarwanda barabahanga baca umugani singiye kuca ndavuze ariko ngo utazi ikimuhatse wa mwana uzaperereza gezaho uriya ni so nta nundi uzanabona ibyo urimo wikora urimo urahaha umuvumo n'ese niba bateranya oya uko biri kose ni umugabo amaze gukura ibyanyina ni ibyanyina kuko nawe hari byo uzashaka umugore kamera nka nyoko burereka nkubwire babyeyi babagore mugerageze kuba urugero ku bana banyu namwe babyeyi babagabo mugerageze kuba urugero ku bana banyu impamvu ni iyi mushobora kugirana ibibazo ariko ibibazo byanyu iyo byarenze icyumba cyanyu bikajya mu bana byabaye ikibazo kindi nta muntu n'umwe utagirana ibibazo ariko ibibazo byanyu murabigeza mu bana ku buryo bihinduka virusi bizagenda bite kuko uko biri kose mpamvu mbabwiye nti babyeyi dukwiriye kubera urugero abana bacu kuko turi hano twese turi ababyeyi bivanyemo wenda uriye kandi nawe azabyara nayo ngifuje nuko atakubwira ibyo icyo nta kibazo nyine ikirimo babyeyi dusubize ubwenge ku gihe ibintu turimo natangiye mbategura mbabwira yuko kujya ku kiriyo byakabaye bitwigisha byinshi no kumenya ko ibintu by'isi ari nk'umurama utumuka kuko sinigeze mbona Salomo yaratunze niko bibiri ivuga ntago Salomo yigeze ashyingurwa na ivarisi yuzuye zahabu no ubu uyu munsi wa none nge niboneye hari ikintu kimwe cyashimije bavandimwe hari ikintu nkunda ku bayisilamu burya nujya mu kiriyo cy'umuyisilamu ukabona umuyisilamu agiye kumushyingura nibwo uzamenya yuko ubuzima bw'isi ibyo tutunze byose isi bidutuza bidakwiriye kutugira ibintagaza simvuze ngo mubeho mu buzima buri hopeless yego iby'isi bibafashe ariko ntibibagire imbata